Yes gentlemen, ni umukobwa ALIAH isimbi kuru yanyuze mu buzima bugoye butari bworoshye gusa kubera amahame yiwe no kugira umurava mwinshi aza kugera ku nzozi ziwe. Yacuruje inkweto, yacuruje ibitenge, yacuruje ibintu bigiye bitandukanye, yakoze ubworozi butandukanye, yari kunenze, yarihirinze, yaciye imisozi, aca ibibaya, aca mu bishanga, aca mu bishokoro kugira ngo agere ku nzozi ze. Yafashe umuhanzi Platini P amugeza muri Nigeria, amukubita big deal. Uyu munsi yujuje inzu y'akataraboneka. Induru zavuze, reka nze mubwire ubuzima bw'uyu mukobwa. Yes, right, ladies and gentlemen, bamwita ALIAH kuru isimbi kabisa. Ngiye kubwira rero ubuzima yagiye acamo, ubuzima butari bworoshye kugeza ageze ahangaha. Yubatse inzu y'umuturirwa irimo irasaga hafi miliyoni zigera kuri 500 y'amafaranga y'u Rwanda. ALIAH kuru rero ni umukobwa wakuriye mu buzima kabisa bwari bugoye, yazamutse imisozi, amanuka ibibaya, azamuka ibishanga. Ngo byifashe bite rero ibyiwe ngo bimeze bite? Njye ugiye kumva rero ni MBERE Friday James Kirek Maxwell Emi Wiz Eiza Ishimwe Giribati gusa numva nimo ndaturagurika nka HOZAHO. Niba utarakanda subscribe rero kana subscribe tujye tubana mu episode menshi. Iyi ni HOZAHO update episode ya 16. Yes, ni ALIAH kuru rero akaba yaravukiye mu muryango w'abana bagera kuri 7, avukira muri Kongo bitewe n'uburyo iwabo bari baragiye muri Kongo ku buryo bwo guhunga igihe u Rwanda bitari bimeze neza. Nyuma gusa baje kuva muri Kongo baza kugaruka mu Rwanda, baza gutura ahantu hitwa Mukamira. Bamaze kuhagera baza gukora ubucuruzi bugiye butandukanye. Nyuma y'igihe gito rero ise wabo yaje kwitaba Imana. ALIAH kuru isimbi abatangiye ubuzima bugoye gutyo. Amaze gutangira ubwo buzima bugoye gutyo, yavaga ku ishuri agafasha mama yo gucuruza ibitenge. Nyina akamubwira uti rero gicuruza ibitenge kugira ngo ubone amafaranga akurihirira, ndetse n'abarumuna bawe n'abasaza bawe babone amafaranga abajyana ku ishuri. Ku myaka 13 iri hagati ya 13 na 14 nibwo icyo gihe yafashaga mama yo gucuruza ibyo bitenge mu buzima butari bworoshye. Twihuse cyane rero ku myaka 19 ubwo yari yaravuye iwabo aho bari batongo za Mukamira, yaje kwerekeza i Kigali ahantu hitwa ku Muhima, atangira gukora ubucuruzi bugiye butandukanye. Gusa icyo gihe yakoraga ubucuruzi bwa forode nk'uko abyivugira. Yavaga za cyane Karuhengeri akaza inanga Kigali akora ubucuruzi bwa forode, atwara za chief kabisa. Gusa avuga yuko nubwo ibyo bintu yabikoraga, nawe yabikoraga atari we, ahubwo yabikoraga ari ukubera inzara, ari ukubera kubura uburyo yabaho, ari ukubera kubura uburyo abigenza, ari ukubera ubuzima bubi. Avuga yuko nawe atari we. Nyuma rero yo gucuruza forode yagize gutya, aza kwinjira mu bucuruzi bw'inkweto, akajya arangura inkweto za Kampala akazizana kuzicururiza i Kigali ku Muhima. Nyuma aza gufata n'umuryango we aza kuwuzana i Kigali kabisa, babana ku Muhima. Baza gukora bigenda bicamo, bimaze gucamo baza no kwigurira inzu. Uyu mukobwa rero nimba munabyibuka yaje kugenda akina amafilimi menshi agiye atandukanye. Avuga yuko cyangwa se ikintu wamenye nuko filimi yinjiyemo bwa mbere bamuhaye contract cyangwa se kontara cyangwa se amasezerano ya miliyoni kabisa. Icyo gihe yaranakiga, bagenda rero iwabo batera imbere muri ubwo buryo. Ni umukobwa rero wakuze kabisa, ari umukobwa ukunda gukora, ari umukobwa ukunda umurimo ku buryo butangaje kabisa. Yaje kugira gutya yinjira no mu buryo bwo gucuruza inkoko, akajya yorora inkoko kabisa, akazishakira amasoko yaba ku mahoteli agiye atandukanye, yaba ku bacuruzi basanzwe. Yakoze ubucuruzi bwo korora inka, akagenda yorora inka azicuruza, afasha n'abantu gake gake. Ni umukobwa rero wagize gutya aza gufata Platini P, umuhanzi Platini P wo mu itsinda rya Dream Boys nubwo kuri ubu ngubu batagikorana. Aramufata amujyana muri Nigeria, amukubita big deal irenze ya danje, amuhuza n'abanya-Nigeria, bamukubita contract, aba umuhanzi kabisa uterwa inkunga n'abanya-Nigeria, ababosara bo muri Nigeria, abifashijwemo n'uyu mukobwa isimbi ALIAH. Ni umukobwa rero kugeza kuri ubu ngubu wamaze gushora mu bintu bijyanye na filimi, aza gukora filimi ayita
ALIAH, the ALIAH movie. Iyo filimi rero avuga yuko izajya cyangwa se iyo filimi yaciye no kuri TV cyangwa se izajya ica no kuri TV ya Netflix. Ni ikigo kabisa kijyanye n'ibintu byo gukora amafilimi, kijyanye n'ibintu byo kwerekana amafilimi agiye atandukanye. Uyu mukobwa rero yagize gutya aza no guhabwa amasezerano n'abanya-Nigeria bitewe na filimi yiwe kabisa. Iyo filimi ALIAH the movie, abango rero akaba ari itsinda ryitwa 1% akaba bamuhaye ayo masezerano. Bavuga yuko rero bena no kumukorera indi cyangwa se n'ubu ngubu kugeza kuri ubu ngo ari kuyikoraho nubwo itarajya hanze, yitwa Accidental Vocation. Ni filimi rero zigenda zivuga ku buzima bwiwe, cyane yuko yakuriye mu buzima butari bworoshye, aho yaje no guterwa inda kabisa aza kubyara umwana mu buryo atatekerezaga. Ni filimi rero zigenda zigaruka ku buzima bwiwe. Ni umukobwa rero waciye mu buzima bwinshi bugiye butandukanye, urumva yakoze ubucuruzi bugiye butandukanye. Kugeza kuri ubu ngubu rero yujuje inzu y'umuturirwa kabisa ihagaze hafi za miliyoni 500. Ni inzu rero yavugishije abantu induru. Ni inzu rero abantu bateye amakomanteri menshi bagiye batandukanye, abasitari bagiye batandukanye hano mu Rwanda bayivugaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, bavuga uti uyu mukobwa inzu ayubatse gute, uyu mukobwa ayujuje gute. ALIAH rero ni inzu yubatse kabisa, ayubaka mu gihe kingana n'umwaka. Ni inzu rero kabisa yubatswe ku buryo bwari private kabisa, ku buryo bwari buhishe bya danje. ALIAH rero amaze kubaka iyi nzu nibwo abantu batangiye kuvuga se uyu mukobwa akuye amafaranga, uyu mukobwa bimeze bite. Gusa nk'uko mbishe ubuzima bwe kuva ku ntangiriro kugeza ageze ahangaha ageze, ni umukobwa wakuze akunda gukora. Uyu mukobwa rero yanditse ku rukuta rwe rwa Instagram akimara kwerekana iyi nzu, akimara kuyishura, ikimara kuzura, aravuga uti kabisa Imana niyo ibikoze nta kidashoboka imbere y'Imana. Aravuga uti ku muvandimwe wanjye, ati umwenjiniyeri mutoya kabisa hano mu mujyi, gusa ufite ubwonko burenze, utekereza cyane, utekereza bikomeye cyane, uti wakoze akazi keza, watumye inzozi zanjye ziba impamo. Niko yanditse kuri Instagram yiwe kabisa, gusa byanditse mu Cyongereza, tubasha kugenda tubishyira mu Kinyarwanda kugira ngo tugende twumvikana gatanu ku kandi. Ni ALIAH rero tuzagaruka no ku bice bindi byiwe bimuvugaho bitandukanye, tubabwira ibyiwe byose. Ni HOZAHO update, kanda subscribe nimba utarayikanda, tuye twibanira. Nge wumvaga ni Michael Faraday, James Craig, Maxwell, Emizi Eiza, Ishimwe Gilbert, gusa mba ndimo ndaturagurika nka HOZAHO. I love you so much ALIAH.